mutera kubale wa mkwereli kosa chinaneza chane alia tanga pasale ya kwa babu wa Samson chinakami kaka kwa undati aguruka china vila rutigani noti kumangwa yangu chinaneza chana tansuari ya shotari nene datari imbere ndavuga ila duku ndakser enoke ya umpira ukurao chinaneza chane shema frank ara utanga muri profonde ariko Dauda Ibrahim rura rwose nakosa ririmo kiraneza cyane ari wambashimana rewo muri build up hereza murenzi Patrick ari asimunyaju kanyaje gukora iminduka nimero 15 arinjira Dimba Zerisa yinumwe muri za produit yari izanisho abafana nibumva ko umupira ukinirwa inyuma kiraneza cyane ari murenzi Patrick munyajugu niwe abantu bose bagenda birefera mu Bwongereza ararenguraga Rory Delap yabonaga umupira wo kurengura mu minota ya nyuma stock yabaga izi ko ari nka penalty attention reka tureme kina neza Dimba Zerisa tanga passer agera muri box arawutanga ariko byenje munyagihugu kaseri rwose akazi ke recuperateur yarakora akazi ke recuperateur yakora akazi ke yabikomeye mbiri zo kuraho Franklin Onyebora na uamortisa neza Franklin Muterara yara umwatsi ariko ereza kwa wambashimana leo shira muri profondeur leo attention reka tureba ariya munyagihugu murenzi Patrick murenzi ereza mugenzi wari ariko aro proteja neza Ruganga si prosperange mujoso guest house nusha kujya gushaka amacumbi meza rero nyamuneka kugabana baganeyo bajye gucumbika neza ibyo bayitiza umurindi Eka turebe kwa na Ruganga si prosperange. Ya iti ashakara vei masiel jomeko. Franklin Onyebo. Atansyari ya bako. Kazan de tien. Agaze kuri imari ya besa. Aere kimu wara ite lalika. Orakos. Hira utanga. Atansyo ni rotu. Dosinzo akana chiri siro agati. Amungira titonde turebu kwa gaonda simese. Mayanta Jackson arimona wara masimipira. Aria yitwa Ndori Mitokefe kuranezira dukunda Axel birizi ari umupira abona benshi kabisa isoboka rya bari mwe attention ya Mortis umupira ariko umupira dukunda Axel yagiye gufasha muri Axel kiraneza Franklin Onyebo ira dukunda Axel uri très vigilant kabisa attention kiraneza Franklin Onyebo au kura kuri Raveri Maxwell Jumeko kiraneza Enoke yao ariko birizi umupira akoresha ubwenge